السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Banjaye ku izina ry'Imana nyirimpuhwe nyirimbabazi, shimwe n'ikuzo nibyo witeka Allah muremyi w'ibiremwa byose. Ndahamya yuko nta yindi mana ikwiriye gusengwa mu kuri uretse Imana imwe rukumbi, ariyo Allah, ntabangikanywa n'icyo ari cyo cyose. Ndetse ndahamya yuko Muhammad ari umugaragu w'Imana, akaba n'intumwa yayo. Barumvisha by'Imana imusakareho n'abiwe, abasangira ngendo be, n'ababakurikiye mu byiza, n'abazakomeza kubakurikira mu byiza kuzageza ku munsi w'imperuka. Dusaba Imana Allah subhanahu wa ta'ala kubw'impuhwe ze no ku mbabazi ze yuko yadushyira muri uwo mubare. Muvandimwe Islam, turacyakomeza amasomo yacu, aho twibukiranya ku bigendanye na al azkar wa du'a, gusingiza Allah mu buryo bugiye butandukanye, ndetse no gusaba Imana Allah subhanahu wa ta'ala. Turacyari ku gice kirebana no kwibuka Allah no gusingiza Imana. ونواصل الحديث عن تفضيل بعض سور القرآن وآياته، حيث سبق تناول شيء مما ورد في فضل سورة الفاتحة التي هي أفضل سور القرآن وأعظمها على الإطلاق. رجاكم من سكر برهمي كبيجندني نبجيزة يا قرآن بجيزة يا قرآن. Ndetse by'umwihariko tukarebera hamwe zimwe mu isura zifite ibyiza kurusha ibindi, kurusha izindi sura na aya. Mu isomo ryacu ry'ubushize twarebeye hamwe yuko suratul fatiha ariyo sura nziza ifite ibihembo byinshi n'uburemere kurusha izindi sura 113. Nayo sura ya mbere ibanziriza Qur'an, nayo sura dusoma inshuro nyinshi ku munsi, kuri buri swala, kuri buri raka mwemera mana asoma suratul fatiha. Twanarebeye hamwe ko ari byiza no kwivuza ukoresheje suratu al fatiha, ukayisomera igirasi y'amazi, ugasoma suratul fatiha ukagenda uhuha cyangwa se uciramo gakeya mu mazi ugiye kunywa, uri kurangije gusoma isura inshuro imwe, ukabikora inshuro zirindwi, maze ugasoma iduo mbere y'uko unywa aya mazi. Kubera ubuhambari bwa Qur'an, kubera n'agaciro ka suratul fatiha, ugasaba Allah yuko yaguha imbaraga mu mubiri wawe, yuko yaguha ubuzima bwiza, yuko yagukiza indwara. Biranemewe kuba nayo mazi wayoga, nta kibazo. Ushobora no gusomera mu ijerekani, niyo wanasomera mu kabido, ariko ni umuti uhambaye cyane. Wanunazilu min alqurani ma huwa shifa, ngo iyi Qurani twarayimanuye dushyiramo umuti. Amagambo ya Allah rero ni umuti, ariko umuntu rero kubera kutamenya agaciro ka Qurani, kubera kudakunda Qur'ani cyane no kuyiga no kuyisobanukirwa, rimwe na rimwe abantu twirengagiza uyu muti, ariko aho niho hari umuti nyawo. Na bimwe mu bigaragaza ko umuntu yataye umugongo Qur'ani ni ukwanga kwivuza akoresheje Qur'ani. وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أن أفضل آية في القرآن الكريم هي آية الكرسي. جاشي ما نجو نفقو إنهم إيمان محمد صلى الله عليه وسلم أتوغر غريزيوكو آية الكرسي أريو آية زيزة فتي أغاچيرو فتي نبجيزة كرشا زيندي آية زوسي زيجيزي قرآن زيجيزي كو هافي بمبي بتاندتو زيرينغ.
ففي صحيح مسلم من حديث أبي بن كعب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا المنذر تدري أي آية من كتاب الله معك أعظم قال قلت الله ورسوله أعلم قال يا أبا المنذر تدري أي آية من كتاب الله معك أعظم قال قلت الله لا إله إلا هو الحي القيوم قال فضرب في صدري وقال والله ليهنك العلم أبا المنذر أي ليكن العلم هنيئا لك يمسنجر نيندو يتكو أبي بن كعب رضي الله عنه يمسنجر نيندو بينهم إيمان محمد صلى الله عليه وسلم مسلمينهم إيمان المبيتي يوي كعب itira rwa itirwaga umwana we yitwaga Al-Mundhir aramubwira ati yewe Al-Mundhir wabuzi aya ihambaye cyane muri Qur'an ufite uyu numwe masangiranye ndo bari barafashe Qur'an min qura'i fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yarumwe mu basomyi bakomeye cyane wa min kutabil wahyi yandikaga na wahyi yahishurirwaga intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam intumwa y'Imana iramubaza muri Qur'an ufite wabuzi ayi hambaye kurusha izindi undi aramusubiza subiza intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aramubwira ati Allah ni intumwa nibo babizi intumwa y'Imana yongera iramubaza inshuro ya kabiri wabuzi aya ihambaye kurusha izindi aya uyu Abul Mundhir asubiza intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ubay bin Ka'b aramubwira ati Allahu la ilaha إلا هو الحي القيوم أريد يتقوى آية الكرسي قال أرفقتي يما يقصبزا إنما إيمانا إتي يسبزو يمسانجر أن يندر أرفقتي أبا بن كعب فضرب في صدري إنما إيمانا إنه بتمجتوزا چانجي إتي غانزا چي مزي أبغيرا أبا المنذر أبا بن كعب إنما إيمانا رمبير إتي والله إنده يكوزنا دي إيمانا ليهنك العلم أبا المنذر ده هي قصة من هي دواء نما إيمانا مسلم رجلا مبيرتي يوي أبايا بن كاب ومن يبو كبيري يتوزة وكبيري بيشي مموز مبغاو يرون يمو ومني تاني تاني كبيجين داني نا قرآن بيشافان الإسلام هي آية الكرسي نيو آية نزيزة إنما كانت بهذه المنزلة لعظم ما دلت عليه من توحيد الله وتمجيد وحسن الثناء عليه إي مهم في أبا ينزيزة كروش زين نوكو هرمو إبسين جزم يوي تيكا الله هرمو وكوزيمانا هرمو كغرغزاكو الله ريوين ينتو غمبا غسينغان هاي اندي مانا هرمو نبسين جزم يوي تيكا الله سبحانه وتعالى فقد اشتملت من ذلك على ما لم تشتمل عليه آية أخرى في القرآن إي آية يونيني إفتمي هاريكو كروشيزين دي آية زوز كبيرة إبي كبي مري آية قال شيخ الإسلام بن تيمية رحمه الله وليس في القرآن آية واحدة تضمنت ما تضمنت آية الكرسي وي آية ntayindi ayi imeze nk'ayo muri Qur'an ivuga ibigwi bya Allah n'ubuhambare bw'Imana no guha icyubahiro Allah kurusha iyi aya wa innama dhakara Allah fi awwali surati al-hadid wa akhir surati al-hashr iddatu ayati la ayatan wahida ahubwo nuko mu ntangiriro ya surati al-hadid no mu mpera za surati al-hashr harimo aya ariko ntabwo ari aya imwe harimo aya ebyiri eshatu enye zivuga ibisingizo by'Uwiteka Allah n'amazina y'Imana ariko ntabwo biboneka nk'uko biboneka muri ayatul kursiyu wali hadha nayo mpamvu kana min fadli hadhihi al-ayati al-karima anna man qara'aha fi laylatin lam yazal alayhi min Allahi hafiz wala yaqrabuhu shaytanun hatta yusbiha nayo mpamvu muri hadithi iboneka mu gitabo cya Bukhari na Muslim intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatubwiye yuko umuntu usoma iyi ayatul kursiyu ninjoro mbere yo kuryama uwo ngo aba yishyize mu bwishingizi bwa Allah Imana iramurinda kandi shaitani ntabwo amwegera mvane Islam shaitani ni umwanzi wacu nta hantu shaitani wamuhungira usibye kwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah ni ukurinda shaitani
ni ukurinda ibibi bya shetani kandi shetani burya avanye islam numwanzi wacu ntago shetani gusa ashuka umuntu ngo ukore ibyaha gusa ahubwo yangiza n'ubuzima bw'umuntu muri wowe kwanga kwibuka Allah no gusingiza Imana no kwanga gusoma Qur'an uburi muri kururira ibindi byago mu mubiri wawe niyo mpamvu ari sunna mbere yo kuryama gusoma ayatul kursi tujye tuyisoma ayatul kursi harimo umuti n'urukingo ariko saba yisoma ni bangahe twibuka kuyisoma abana bacu tubigisha ayatul kursi abagore bacu tubigisha ayatul kursi natwe abagabo twijya ayatul kursi mbere yo kuryama uyisome nushaka ntusome ibindi ariko iyi aya ntubure kuyisoma intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wasallam aratubwira ati umwe muri mwebwe agiye kuryama shayitani amuhagarara hejuru aguhagarara ku mutwe mbere yo kuryama iyo uryamye udasomye aya nk'izi ntusome idua intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wasallam aratubwira ati shayitani burya nawe aranyara arihagarika kunyara mu matwi ibaza umuntu kuryamana inkarisa shayitani mu matwi hawezi ukwamuka kuswali salatu alfajiri niyo mpamvu ubu n'umuntu amara imyaka icumi atari yasali salatu alfajiri musigiti utanalala usingiza akabyuka afite umunaniro amatwi yamaze gufungwa n'inkarisa shayitani nta kindi kikurinda shayitani rero niyo mpamvu ubone n'abantu bakunze gufatwa n'amajini cyane n'amashetani n'ibintu byinshi barota nabi nijoro ni abantu badasoma korani bagiye kuryama uyu munsi umuntu arara kuri watsapu arara kuri telefone aho kugira ngo byibura muri iyo telefone yawe ushiremo apulikasiyo y'amaduwa mbere yo kuryama ubanze usome ayatul kursi ariko uyu munsi umuntu ajya kuryama gusa bisimilahi nta n'iduwa n'imwe avuga n'iyi aya ntabwo ayisoma nicyo avanye isilamu ni sunna buri munsi mbere yo gusa kuryama gusoma ayatul kursi yu Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum iyi ni imwe muri sura imwe muri aya irimo amazina y'uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bivugwa yuko aya mazina iyo usabye Allah ukoresheje aya mazina Allah yakira ubusabe bwawe inshallahu ta'ala nitugera ku isomo rigendanye n'amazina y'imana tuzabirebera hamwe ariko muri aya ya mbere igaragaza aya irimo amazina ya Allah hari izina ry'imana uramutse urikoresheje usabye Allah subhanahu wa ta'ala Allah yakira ubusabe bwawe direct iryo zina rero ni bimwe mu bintu Allah yaduhishe ariko hadithi z'intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam zitubwira yuko iryo zina turishakira ahantu hatatu muri suratul baqara muri surati ali imran muri surati twaha na hadithi indi tubwira izi aya izo ari zo ya aya ya mbere muri suratul baqara harimo iyi ngiyi allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum bishobora kuba biri muri aya magambo iryo zina rya Allah bamwe bavuga ko ari Allahu abandi bakavuga yuko ari alhayyu alqayyum bityo abanye isilamu ayatul kursi ni byiza kuyisoma mbere yo gukora iki kuryama kandi ukanayisoma neza fata mu mutwe ntabwo bigoye abayisilamu twikuremo ikintu cy'ubunebwe twige gusoma korani dufate korani dufate zino aya mu mutwe ni urukingo ku miryango yacu no ku bana bacu wa fi fadliha ma thabata fi sunani nasai wa ghayruhu min haditha bi umamata radiyallahu anhu ani nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qala man qara'a ayata al-kursiyi fi dubri kulli salatin maktubatin lam yamna'uhu min dukhuli al-janna illa an yamuta intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam aratubwira ati umuntu uzasoma ayatul kursiyu buri uko arangije gusari ngo nta kizamubuza kwinjira mu ijuru keretse urupfu bisobanura yuko gusoma ayatul kursi urangije gusari ibihembo ubona nuko Allah azaguha ijuru bavandimwe isilamu kereka udazashaka kwinjira mu ijuru ariko ibyiza by'ijuru n'ibyo gukorera ijuru ibikorwa birahari
ubu mfasha umwanzuro wo gufungurira muryango hari nkababwira twese twicare twegera hangahe imbere tukavuga tugiye kubikora kubera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nta byo gusekana ariko tugiye kubikora lillah hano buri wese asome ayatul kursi tukabikora kubera Imana ntabwo nshaka kuvuga ngo uyu arayizi cyangwa ntabwo ayizi oya tukabikora lillahi hano uyu mubare uri ahangaha gusa buri wese asome ayatul kursi cyangwa simvuge mwebwe wenda abandi basohotse mu kavuga kuko tabashyizemo wenda Imana arangije gusarisha tukavuga reka dufunge umuryango hazaza hasohoka umuntu hanze umaze gusoma ayatul kursi mu mutwe benshi twagumahanga mu musigiti ariko ukibaza kubera iki tudashaka kwiga abandi islamu bimwe mu bintu tugomba kwiga harimo na Qur'ani wanze ukunze ugomba kumenya gusoma amagambo ya Allah subhanahu wa ta'ala mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri nagiye mu gihugu cya Kenya Nairobi hari umusigiti nari ndimo nasariragamo twagiye marushanwa yo gusoma Qur'ani mperekeje abana ariko nabonye ibintu by'ibitangaza muri uwo musigiti wa Van Yusla Allah urabireba ku rundi ruhande mu mutima ukagira agahinda nubwo bigushimisha ariko watekereza aho uvuye mu gihugu cyawe ukabona bitandukanye wajyaga gusari salatul fajiri nimba bara salatul fajiri wayisaraga saa 11 n'iminota 15 ariko wageraga mu musiti saa 10 n'igice ugasanga umusiti uruzuye saa 10 n'igice na alfajiri mbere yuko yinjira ariko wasangagamo iki se musigiti wasangagamo abantu bose nk'uko tungana cyangwa benshi kurusha umubare urahanga mu musigiti buri wese afite Qur'an arimo arasoma amagambo ya Allah subhanahu wa ta'ala wajya gusara magharibi na isha ugasanga abantu mashallah abantu b'abasore abantu b'abagabo bahugiye mu gusoma amagambo y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ariko twebwe ahanga murebe ziriya Qur'an ziri imbere noneho covid yaraje yatubuje no gukora ku misafa ngo ntabwo byemeye gukora umusafu mu musigiti ariko ngo uze hangaha muri uyu musigiti cyangwa ujye ubona tarakomi cyangwa amajengo n'indi misigiti yo mu Rwanda usange umubare w'abantu 150 bose barimo barafata Qur'ani bayisoma la ariko wenda alhamdulillah abana tubyara mu myaka iri imbere bo bazaba babikora ariko twebwe twagize ubunebwe twanga kwiga amagambo ya Allah subhanahu wa ta'ala nibi byiza byizi aya rimwe na rimwe abantu turabyirengagiza ni sunna gusoma ayatul kursi uko urangije gusari ubwo ku munsi swala yitegeko ku munsi urayisoma inshuro 5 buri kurangije gusari ukongera ukanayisoma mbere yo kuryama ubwo zikaba inshuro 6 ukongera we izo zirahagije bas ku munsi ugasoma ayatul kursi inshuro 6 hari n'indi hadithi intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wasallam itubwira gusoma ayatul kursiyu inda duhuli lbayti iyo winjiye mu rugo ni sunna gusoma ayatul kursiyu winjiye mu rugo rwawe kubera ko yirukana shaitani intumwa y'imana iti wala yaqrabuhu shaitani man qara'aha uwisomye shaitani ntabwo amwegera shaitani nawe arabizi neza ko iyi ayatul kursi kuri we ari ingabo ari n'urukingo rukomeye cyane kumwemera mana turi tayari inshallah twige tugira ubunebwe kwiga ibizatugira akamaro ava n'islam twige gusoma Qur'ani dutoza abana bacu gusoma Qur'ani abana b'abahungu abana b'abakobwa natwe dusome Qur'ani la taj'alu buyutakum maqabira fa inna shaitana yanfiru min albayti alladhi yuqra'u fihi suratul baqara intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wasallam aratubwira ati amazu yanyu ntimuzayagira amarimbi ntimuzayahindure kuba amarimbi n'aho bashyingura abantu ngo kubera yuko shaitani ahunga yirukanka ava mu nzu isomerwamo suratul baqara ariko ingo zacu tuzisomeramo Qur'an umwaka urashira imyaka ibiri imyaka itatu umuntu mu rugo rwe atari yasomeramo Qur'an nimba utanayizi wahamagaye n'umwana uzi gusoma Qur'ani akagusomera mu rugo rwawe Qur'ani umunsi abantu bafite ibibazo ababyeyi abagabo bakuru abana abagore
muri iki gihe urabona umuntu afite umwana afite indwara zidakira, umwana yitura hasi buri kanya, umwana afite amajini, umwana afite za nyabingi, umugore afite nyabingi, umugabo afite nyabingi. Ni ukubera iki twataye twanze gusingiza Allah dusoma Korani? Waman yashu an dhikri rrahmani nuqayyidu lahu shaytana. Umuntu wirengagiza kwibuka Allah kanga gusoma Korani tumuteza shaytan, fahuwa lahu qarin, akamubera inshuti. Bantu hano hanze bafite akababaro. Ejo bundi ndi mu kiganiro kuri radiyo, hari umuntu utari umwisilamu wanyoherereje kuntanga nimero zanjye za telefone, arambwira ati shekhe mbabarira unyoherereze Ayatul Kursi. Ntabwo ari umwisilamu, nyoherereza audio ya Ayatul Kursi. N'abatari abayisilamu bamaze kumenya yuko Korani kuri bo ari umuti. Ibaze noneho twebwe ntabwo dushaka ibyacu, biranemewe gusomera umuntu utari umuyisilamu umukirisitu akaza akakubwira ati ngewe nyabingi zimereye nabi nsomera, biremewe ukamwicaza aho ngaho hasi ukamusomera Ayatul Kursi, ukamusomera Suratul Baqara, ukamusomera n'amadua atandukanye. Ibyo bijini byamuvugira mu izo za nyabingi ukazikurira dawa, ubundi hari ubanza no gusomera izo sura mu mazi, ayo mazi ukajya uyamutera mu maso gutya, aba arimo aratwika shayitani. Shayitani zirahunga Korani kuri zo, iba ari intwari ikomeye cyane. Turi tayari inshallah, pende Korani babanyesilamu. Umuyishizi twabereye hamwe ni sunna byibura mu kwezi mu minsi 30 yuko warangiza gusoma Korani yose, ariko sura arangiza ibyo utazi gusoma. Allah yorohereje kumenya Korani. Ba Abubakari bose bagiye kwiga Korani bafite imyaka 40, 50, ariko barayimenye. Natwe rero ntacyatubuza kwiga Korani. Allah dutere inkunga inshallah ta'ala. Ndabyibuka nkiri imama ahangaha, hari abanyeshuri nari mfite, njyewe nta nubwo nzana, ntabwo naba ndi imama uvuge ngo nzane umwarimu abigishe, ni njyewe ku giti njyewe ahangaha nabigishiriza. Ntabwo mwahwepera nakapa mukaza nkabigisha, ntabyo kuzana umwarimu ni njyewe wabigishiriza. Usimvuze aya magambo ngo ndashaka kuba imamu wanyu hano, ya gusa ni urugero. Ntabwo nabaye imamu w'abayisilamu ngo abayisilamu banjye simbigishe Korani. Mashallah, hari n'abayize alhamdulillah, tujya tunahura bakansuhuza mashallah. N'abagore narabigishaga hano hasi. Bityo avanye islam Ayatul Kursi ni imwe muri aya nziza iboneka muri Korani, ni aya 255 suratul Baqara, aya 255. Twige Korani, dukunde Korani, izatubera umuvugizi. Bavanye islam, ibyo dukora byose ntawe uzaramba hano kuri isi. Ejo twagiye gushyingura umuntu hariya ku marimbo, ariko subhanallah, indi bantu b'imbere turamuryamisha tumushyira hariya nyine muri mwanandani. Ariko urebye igitaka dushyira umuntu witabye Imana, uravuga uti aha ntabwo byoroshye, uhita nawe wishyira mu mwanya wawe. Ejo bundi bazagushyira hariya, ntabwo byoroshye bavandimwe b'Isilamu. Ibaze ariko umuntu, nta na gereza ifunga umuntu muri buriya buryo, ntayo. Nta n'igihano wabona umuntu waha nka kiriya gihano cyo gushyira umuntu mu butaka ukamurenzaho igitaka. None niyo yaba afite imbaraga zimeze gute, niyo banamusubizamo roho akaba umuntu, ntabwo yava muri kiriya gitaka. Ariko ureba ahantu bamushyira muri mwanandani, ukareba nimba aho turatubaho bashyira hejuru bakarenzaho n'ibyatsi, ukahita uvuga uti ariko hariya hantu buriya biragenda gute bafande Islam, ko nta n'uwugaruka tubwire. Nta muntu ujya hariya ngo tubwire ngo bimeze kuriya, ntawe. Kera ubundi inshuti kubera gutinya Allah, hari igihe inshuti zabwiranaga nuramuka unapfuye imbere yanjye umbabarire uzaze mu nzozi umbwire ibyo wasanze hari. Ariko ubu ngubu se nini, nta mubyeyi, nta mwana, nta nshuti kubwira ibyo yasanze hari. Hari abantu babiri
umwe yabwiye mugenzi we aramubwira ati in mita kabli nupfa mbere yanjye ndagusaba uzaze kumbwira mu nzu z'ibyo wasanze hariya aza gupfa bageranye igihango baravuga tumwe muri uzapfa mbere azabwire mugenzi we ibyo yasanze hariya umwe muri baza gupfa mugenzi we ategereza mugenzi we mu nzu zaramubura hashira imyaka ibiri itatu imyaka ine itanu itandatu irindwi umunani icyenda icumi atari yamubona mu nzuzi hashize iyo myaka agira amahirwe aramubona aramubwira ati muvanyemo inshuti yanjye ko nari narakubuze icyo gihe cyose kutaje kumbwira ibyo wasanze hariya banumuyisilamu isubizo yamuhaye giteye ubwoba tinya Allah subhanahu wa ta'ala tugaruke ku murongo wa Allah yaramubwiye ati impamvu ntaje ntahise nza iyo myaka yose nari ndimo ndabazwa ibibazo hari nabonera n'igisubizo nsubiza mugenzi Mungu subhanahu wa ta'ala yabajijwe ikibazo kimwe gusa uwo muntu yacuruzaga ubufu akabucuruza kwa kundi ubufu bawupimira ku munzani cyangwa isukari ubufu we akamubwira ati uriya bufu iyo wamaraga gupimira umuntu ibiro bitanu ugashyira mu gashashi cyangwa mu gafuka buriya bufu bwasigaraga kubera icyo utabanzaga kubukuraho mbere yo gupimira n'undi muntu bafande isilamu hari ahantu ntabwo horoshye umwe y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaravuga ati istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al musabire umuvandimwe wanyu imbabazi munamusabire kugira igihagararo fa innahu al'ana yus'al kano kanya agiye gutangira kubazwa no mu bibazo umuntu abazwa Qur'ani Qur'ani wayihaga uwuhe mwanya mu buzima bwawe niki wakoreye Qur'ani mada sanakulu lillahi yawma alqiyama niki tuzabwira mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu yabaga arimo araca urubanza gutya yicaranye n'abasangirangendo yageraga igihe agahagarika guca urubanza fakana yarfa'u aljalsata ariko yahagarikaga urubanza kugira ngo akore iki ajye kunywa ka gakawa abantu banywa kuri posi kafe se oya ahubwo yafataga umusuhafu litakara alqur'an kugira ngo asome amagambo ya mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala abantu bakamubaza bati ya umar atarfa'u aljalsa litakara alqur'an umar akababwira ati nawe fa inni akhsha an yashkuwani hadha almushaf يوم القيامة ويقول لله يا ربي إن عمر اتخذني مهجورا في تبغوبة يوكي قرآن كمسي مروكي زاندقك الله يكبير إيمان يا الله عمر يراني متسيان زكون سوما موسي منك مروكيز أميزة لرتد أني أتامي مياكي تاني يشم أتريا فنقر مصحفة سوما مقابل من يسمه سبحانه وتعالى إن لله وإنا إليه راجعون ariko bavuga isilamu ibi byose tubabwira ibi byose tuvuga hari igihe kizagera tukazabibona imbonankubone ukabibona neza imana ikabikwereka niho handi Allah tubwira ati wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa ngo Allah azaza ku munsi w'imperuka wal malaku saffan saffa Allah ategeke abamarayika bahagarare ku murongo saffan saffa umurongo ugororotse bamarayika umubare wabo ni benshi la ya'lamu adaduhunna illa Allah Allah niwe uzi umubare wabo si ibyo gusa Allah tubwire ati waji'a yawma idhin bi jahannam Allah azazana n'umuriro wa jahannam abantu bareba umuriro wa jahannam muriro uzaza Allah ati ngo tuzawuzana tuwereke abantu waji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakaru al-insanu wa anna ngo umuntu nabona umuriro wa jahannam icyo gihe ngo umuntu azahita yicuza impamvu ngo kandi uko kwicuza kwe ntacyo kuzamumarira yakulu ya laytani qaddamtu lihayati azavuga ati ya Allah yombimenya ntiteganyiriza buno buzima umunsi umwe Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yari kumwe n'abasangirangendo arababwira muze tujye gusura amarimbi gusura amarimbi bitwibutsa umunsi w'imperuka
bahageze ku marimbi alajya imbere yabo gatoya abasangiranye ndo baramuzenguruka ahita abwira ahita suhuza abantu bari mu marimbi ya dua salamu alaykum ahla diyari minal mu'minina wal muslimina wa inna insha Allah bikum lahiqun wa yarhamullahu minna al mustaqdimina minna wal mustakhirin as'alullaha lana wa lakum al afiya ana magambo muvuga ageze ku marimbi ujya ku marimbi reka da munakinjira ntamenye nibyari byavu iyi niyo du umuntu avuga yari hariya ku marimbi salamu alaykum ahla diyari minal mu'minin wal muslimin ukabatorera salamu abantu bari mwumva ukababwira iti wa inna insha Allah bikum lahiquna ngo ku bushake bwa Allah imana nibishaka natwe tuzabasanga aho ngaho turi mu nzira tuzaza nyuma ya wa inna insha Allah bikum lahiqun ariko ukabasomera ni dua wa yarhamullahu minna al mustaqirin Allah jiriri muwababarira batubanjije n'abapfuye muri ibi bihe ukahita usoma dua as'alullaha lana wa lakum al afiya turasaba Allah twebwe tukiriho namwe mwapfuye imana iduhe ubuzima bwiza Ali bin Abi Talib yatabwira ati ya ahla al qubur yemwe mwitabye imana inna amwalakum qad qusimat mitungo mwasize yamaze kugabanywa n'abantu barayitwaye wa inna buyutakum qad sakanaha ghayrakum namazu mwasize mwiyubakiyetuwemo n'abandi bantu wa inna nisaakum qad tazawajna birijalin ghayrikum n'abagore mwasize barongwe n'abandi bagabo hadha khabaru ma indana fama khabaru ma indakum arabwira ati aya niyo makuru tubafitiye kuri iyi si twebwe tukiri kuri iyi si niyo makuru tubafitiye fama khabaru ma indakum ngaho namwe mutubwira amakuru yaho ngaho muri ثم التفت الى اصحابه علي بن ابي طالب يتهندو كيراري باباسanya nababwira ati wallahi ndahiye ku izina ry'Imana law shaa Allah lahum an yatakallamu laqalu tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa rabwira ndahiye ku izina ry'Imana Allah bahaye ubushobozi bwo kuvuga ikintu cy'ambere batubwira bati mwishakira impamba impamba nziza no gutinya munyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Allah aduhe rizo ryiza aduhe gusoma Qur'an aduhe gukunda Qur'an Allah tubabarire ibyaha byacu Imana iduhe imbaraga zo gukora ibikorwa byiza tuzabe hano kuri isi tuvuga la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah Allah duhe guha uburere bwiza abana bacu ababyeyi tuzabazwa na Allah subhanahu wa ta'ala dutoza abana bacu umuco wa Kiislamu twigisha abana bacu Qur'an abana b'abahungu abana b'abakobwa n'indagizo Allah tuyobore kandi azaduhe gusoza ubuzima bwacu bwa hano kuri isi imva zacu Allah zigire ubusitani mu busitani bwo mu ijuru Allah zaturinde kuba imva zacu zaba ibyo mu byo by'umuriro wa jahannam Allah agirire mu ababyeyi bacu abavandimwe bacu bitabye Imana Allah natwe zatugire imuhe nitugere mu buzima badutanzemo اللهم تقبل منا فإنك أنت السميع العليم تب علينا مولانا فإنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا إله الأولين والآخرين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة يا إله الأولين والآخرين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم وجه الآخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك نتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته